turagira turagira ngo tangire utwibwira amazina yose ndetse n'impamvu uri hano. Yewe wanyu twa Gatera Anastase. Nde? Gatera Anastase. Gatera. Eh Anastase. Byagenze gute kuri uri hano? Byagenze ni ukubera impamvu y'ubujura. Ubujura bw'iki? Nibye Frat. Wayibye ute wayibye he byagenze gute tubwiye amagambo arambuye? Frat nayibye nazibye ninjiye mu nzu. Ninjiye mu nzu Frat nazitwara. Agana hehe muri kose byari. Iya mbere igiye hashize amezi atatu. Iya kabiri igiye hashize amezi abiri. Iya mbere yatwawe mu Kiyovu cy'abakire haraguru ya peyaje na ku ya sopetarade, indi itwagwa mu Kiyovu cy'abakene. Bo iya gatatu yatwawe kwa Mutwa. Iya kane yatwawe munsi y'Inyanza ko munsi y'Murambi. Iya gatanu itwagwa ikaremburi. Izo zose nazitwaye mfate nazitwaye subiramo uti izo zose wazitwaye. Izo zose nazitwaye mfatikanyije n'uwitwa Sengimana Donat. Wari hano? Na wari hano. Watubwira ukuntu byagendaga, ni inzu mwatoboraga mwazisangaga imiryango ifunguye mukinjira byagenze bite? Twebwe ntabwo twatoboraga, ahubwo hariho twagendaga tugasanga ibirahuri ibidirishya birakinguye, kandi naho dusanze hadakinguye tukahakingura idirishya tukarikingura. Ntabwo mwacukuraga inzu? Oya. Mugenda ariko mwari nijoro? Ni ukuvuga ngo twebwe twagendaga saa cyenda za mu gitondo, ariko tukaba twahanyuze ari nka nimugoroba. Twebwe twabona Frat irimo kwaka tukavuga isaha bari bwasinzireho iriya Frat turayitwara. Batwaraga flash? Amadirishya mwafunguraga Frat zonyine cyangwa n'ibindi bintu mwasanga? Oya, nta bindi bintu twatwaraga. Amadirishya mukafunguza iki? Ni akantu k'akantuza k'akafera beto gahese gatoya. None mutwara ibyo bikoresho ntabwo mwaba mufite urwikekwe yuko bashobora kuba babafata nta ntwaro mwitwaza? Ibyo ngibyo wajya gukora ibyo ngibyo urabiteganya, ariko muri uko kubiteganya hagati y'aho ngaho iyo ugiye ku gikorwa ibyo ngibyo ubishyize uruhande rumwe. Umugambi wo kubyiba mwari mumaze igihe kingana gute muwutegura? Ese mwari mumaze igihe kingana gute mwiba ahantu hatandukanye? Ntabwo ari igihe kinini cyane ibyo bintu byakozwe. Ibyo bintu byabura kugira ngo bigende byagiye nko kuvugira ngo izo Frat zigende byabura, zigiye wenda nko mu gihe cy'umwaka, kuko ngiye ibyo bintu nabwo mbyinjiye mu ngewe. Watubwira igitekerezo cyo kwinjira muri ibyo bikorwa byo kwiba cyaje gite? Cyaje cyavuye hehe? Aho cyavuye sinabwira ngo cyavuye hangaha, nanjye nashidutse bindimo. Mugenzi wa mwamenyanye mute se kugira ngo muhuze umugambi wo kujya mwiba? Abantu ku Kigali bamenyana? Ntabwo bavuga ngo abantu ku Kigali ngo bamenyanye gute. I Kigali abantu bagenda bamenyana uko bawe mu nzira, cyangwa se wenda nko muri karitsiye ko muganira umuntu mukamenyana. Mu buryo mwamenyanyemo ni ubuhe? Mu buryo mwamenyanye mwari musanzwe muziranye, mwari muturanye, mwamenyanye gute? Uburyo twamenyanyemo, twebwe twari duturanye ahantu tumenyana gutyo. Hehe. Aho bitwa i Gahanga. Ni ukuvuga ngo mwari mufite uburyo buhuriyeho bw'itsinda muri iyo ruganiza mukora gahunda yo kujya mwiba abantu ndetse mubunanabikora? Ubundi itsinda ryanyu muri abo babiri gusa, cyangwa mufite ukuntu muri oruganize n'ahantu mukora ku buryo kari akazi kanyu ka buri munsi? N'abo babiri ubundi ibyo ngibyo ntabwo ari ukuvuga ngo wari uwo mugambi se, cyangwa se ngo buri munsi wenda ngo niko kazi, wenda ngo umuntu ngo azabaho ngo yibye, ariko n'ibindi birakana byo twabikoraga. Izo Frat rero iyo mumaze kuziba nk'uko byemerera muzigurisha hehe bigenda bite? Frat tumaze kuzitwara ni ukuvuga ngo hari umugabo uri ahangaha uriwe witwa Kibonke, yatwaye ebyiri, amafaranga amwe aranayatwambura niyo anayaduha. Ni ukuvuga rero ngo izindi zagiye zigira gute? Zagiye zitangwa butandukanye. Izo yatwaye ubundi aba agomba kuyigura angahe? Ntabwo nahubwo nabwo kugisambo yagiye kwiba nta giciro kigira. Nyine ariko murumvikana mwebwe muti azatwishyura he? Hari iyo duhaye amafaranga 200. Ibihumbi 200. Arangije arayikata ngo nta mugozi ngo yazanye nayo, ngo reba ngo na verisoma ihagarara amafaranga 150,000. Niyo mafaranga yaduhaye. Yabaga bizi ko mwazibye cyangwa agafata nk'abantu wenda mucuruzi ibyanyu? Yabaga bizi ko byibwe. None se we iyaje akabona ikintu ngenda gifite, ni ahantu nakiranguye
ubone se atereje iki kijura no yakumva ko nakati muhera ayo mafaranga na undi muntu umwagurishagaho no yo ngo kibonke wenyine niyo kibonke ariko undi cobora kuba nzi twahaye wonzi no witwa mutijima uri gahanga ari ufite imwe mbono kuvuga ngo abandi uyu mutipe turi kumwe rwo twa Sengimana Donati ni wo bazingiye ntago mbaze hanyuma uburi imbere yitangaza makuru nyuma yuko ufashwe n'abapolisi bagukuye hehe bagufashe ryaje ye bamfashe ku itariki bamfashe ku itariki ebyiri zo kukwezi nagiye kubona mbona ngiye abantu baramfashe ntago ndi bamfashe ariko babinsobanuriye nangeze mu nzego z'umutekano tugira ibyo byagenze bagufata waruri mbese byose uko byagenze bagufata waruri mbese byagenze gute nge na nicariye bamfate muri Nyarugenge ari uyu witwa kibonke ubu turi mu bihe bya kafu aho usanga nyuma ya saa tatu abantu batemerewe kugenda ubu turi hari ibintu mutwara saa cyenda z'ijoro uwo mumotari nawe ngira ngo ntabwo aba yemerewe gukora muri ayo masaha ubundi mukorana nawe abizi neza ko muvuye kwiba n'umuntu uriya mu nzira yigendera muri gahunda ze wadusobanura ukuntu ukorana n'uwo mumotari uwo mumotari rero navuga ngo duhura yigendera uwo mumotari we arahamagarwa hamagarwa na kibonke kibonke nyine we kibonke yarahamagawe noneho kibonke akamubwira yamara kumubwira ati noneho we ndere wa muntu arahamagaye akazi ngo karabonetse kamara kuboneka noneho ubwo ni ukuvuga ngo ahita akureke nawe ahita ahamagara wa wundi ugafite ka kazi ngo bakaza bakajya gute bakagatwara motari mukanyura muri kaburimbo se nta bapolisi babahagarika nta mupolisi umuhagarika umupolisi aza kuba amuhagarika ntabwo baba barazizanye kugeza ubu rero watawe muri yombi ese urabyicuza kubyicuza ndabyicuza kuko nanjye ibyo nkora ntabwo ari byiza kuko nanjye ntabwo mba mbyishimiye ariko kuva natawe muri yombi nanjye ibi ngibi niba nimbona nanjye mbivuyemo ntabwo nzongera kugira gute ntabwo nzongera gukora ibintu bibi biterekeranye na leta icyo wabwira abandi bagenzi bawe usize inyama bari mu bikorwa nk'ibi ngibi icyo nababwira cyo abo nsize inyuma bihangane bakura amaboko mu mufuka bakoresha imbaraga zabo ariko uvuze ko nawe ubikora utabyishimiye ntabwo mbikora mbyishimiye nanjye ni impamvu y'ibibazo byerekeranye n'iki byerekeranye n'ibibazo ukavuga uti none se ngewe akazi karabuze amafaranga yarabuze mfite ikibazo kimeze gutya na gutya nibwo rero ushiduka wagiye gukora iki wagiye gukora ibyo bibi nawe utateganyije uvuze ko bimazemo hafi umwaka hari ikintu gifatika bimaze kukugeza Uwe cyo maje gukuramo ngiye maje gukuramo nk'inka ni nk'ebyiri gusa maje gukuramo nta kindi maje gukuramo. Muravuze ati wabigiyemo kubera ibibazo byo kutabona amafaranga akazi. Uyu munsi bakurekuye kugira ngo hanze ntabwo wenda bahite ubona akazi. Bisobanuye ko byasobanuye ahubwo ngiye ndamutse biramutse bibayeho ngiye nahita nanitahe. Ntabwo nagaruka i Kigali. Iwanyu ni musanzwe. Mu karere ka Rulindo. Wajya kwibira iyo ngiye iwanyu. Ntabwo najya kwiba ngiye najya guhinga. Ese mbere yuko utangira gukora ibikorwa by'ubujura wasanzwe ukora iki mu buzima busanzwe nakuraga ibiraka bisanzwe nk'ubuyede mbese ibiraka byose nta kiraka na kimwe nasigaga inyuma kipfa kuba ari ikiraka gifite amafaranga n'ubuyede bwose narabukoraga nta kindi n'ibiraka byose nkabikora abo bantu se wenda mwakoranaga muri ibi bikorwa byo kwiba bose barafashwe hari abandi bagishakishwa nta bantu twakoranaga mu bikorwa byerekeranye no kwiba se Sengimana Donati turi kumwe oya ntabwo ari we kibonke kibonke ari ukwe na Sengimana Donati ari ukwe bose watangira gutwibwira ukatubwira n'impamvu utekereza ko uri ahangaha nitwa Moza Vedaste abantu karuruma hariya mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari impamvu ndahangaha ni uko hari umumotari wampamagaye amamagara ambwira ko afite umuntu
wahombye akabari ashaka afite la flat ashaka kugurisha nuko turaza tuhageze tuganira ibiciro flat ndazigura imaziza kuba ikibazo ko ari zibwe ariko ntago nari mbizi usanzwe ucuruza flat cyangwa njye ndi IT nize information technology watubwiye ko witwa Vedasti izina rya kibonke niryande ntago nzaho ryavuye barimenyanga nimba ruko mbyibushye simbizi ko wenda wasanga ari nk'agataziranye bivuze ko abantu bakwita gutya mutanaziranye ntago mbazi uwo nzi ni umumotari ntawe uhari bivuze ko n'uwuzi atari nanga uwo nzi ntago ari ahangaha aba ntago twari tuziranye bisanze mu bantu utazi rero bari kugushinja ko uburi ibintu byabo kandi ukabigurubizi nkana ntago nabiguze nkana kuko umumotari yambwiye ko uwo mugabo yari afite akabari arahomba naho twaziguriye harahari n'uburyo nabishyuyemo burahari ngo ntibakwibeshye ntago mbizi nimba banyibeshye ibyo yavuze n'ibyo yavuze ariko njye byanjye nibyo ndavuga kuko ari byo nzi umumotari mukorana mu nzira uravuga ko bo bamaze umwaka ibikorwa byo kwiba biba wowe ni rimwe bampaye flat ebyiri zonyine inshuro imwe nabo wababaza agura ikintu ahabwa n'inyemeza bwishyu ni ukuvuga ngo ikibazo cyabayemo ari naryo kosa naguyemo ntago nigeze njya kwaka fagitire ikindi nawe uburyo yabimbwemo yambwiye ko fagitire ntazihari amaze igihe azikoresha ngendera kuri icyo cyizere ndagura tukiraho ngaho uvuze ko wabiguzi ko byavuye mu kabari kahombye agiye muri ako kabari kuko kubona kahombye ni ukuragura urotero rurigeze zari ziri mu kabari ziharyamye niho zari ziryamye kabari kari hari aka ugeze urabona ugeze ku kiraro cyo kwa rasta kuri ya sitasiyo gutya hari inzu ziri haruguru harimo utubari bivuganye na nyina kabari akubwira ati rwose nahiye uwo mugabo niwe twavuganye umumotari muziranye gute umumotari ni inshuti yanjye bisanzwe ukubana na flat niwe waziguhaye nyiraka niwe wazimpaye umumotari niwe wampamagaye kuko bavuga yuko baziherezaga umumotari nawe akazibaza akazikuzanira n'ebyiri gusa habonetse izindi nabyo wenda byamenyekane ko n'ebyiri gusa bamaye nta zindi ntabwo yazinzaniye ahubwo yaramfashe tujyayo yego twarajyanye ari nawe wampaye ayo makuru ko ari umuntu wahombye njye ntabwo nsanzwe ngura ibi bintu uravuga uti ngewe umumotari yandangiye ahantu hari imari mukabika ahombye nyayo ndanazigura kuri ubu ngubu wafashwe na polisi ngura imari ngurano uzakiriye ute njyewe icyo navuga wenda nk'isomo nakuyemo ko bitazongera kumbaho kuba nagura ikintu kidafite fagitire nyuma yaho nanjye nkazajya ntanga buri muntu uwo ari we wese ushobora kuba wenda yavuga ko afite ikintu agurisha nkabimenyesha inzego z'umutekano bakaba bamukurikirana izo televiziyo ziguze amafaranga angahe zose hamwe naziguze ibihumbi 340 amaposa yazo ni 55 inches Samsung and then indi ni Sony ya 43 wavuze ngo utanga ubundi serivisi za IT yes muri izo serivisi hasanzwe harimo no gucuruza ntabwo ncuruza njye ndi rwiyemezamirimo urazikora urugendo njye ntabwo mbikora ni ukuvuga ngo njye akenshi nkora CCTV kamera no gukora hardware and then nkakora maintenance za laptop n'ibindi bintu bigiye bitandukanye ko wari winjiye mu bucuruzi noneho ntabwo ndi gucuruza ntabwo njye naziguze nk'ugiye gucuruza ni ukuvuga ngo naziguze ari nk'umuntu wahombye ariko atari ibintu nteganya ko wenda ari akazi nzakomeza gukora uvuye hano mbere yawe ko ari kuvuga ngo ntabwo ari ubwa mbere n'ubwo ari ubwa kabiri musanzwe mukorana naza bisubiremo turi kumwe ntabwo ariko bimeze kamari aba ntuye mu kiyovu nitwa Patrick Kamari aba ntuye mu kiyovu muri Nyarugenge umudugudu wa Ganza aba naribwe televiziyo ya 55 nk'uko mumaze kubimenya abajura bibwe bakaba barafashwe bakaba berekanyeho n'ibyo bintu bibye aho biri nk'uko mwabonye televiziyo iri hano nayo yarafashwe ubwo nagira ngo nshimire polisi ubuhanga n'ubushobozi n'ubushishozi ikoresha gufata abajura no gukomeza guhanya abajura ni make ndumva ari ibyo na televiziyo yawe yibwe gute sangapi byari bimeze gute televiziyo bayitwaye mu rukerera twarabyutse dusanga bayitwaye baciye mu idirishya hari byari hashize nk'ukwezi bishe idirishya bicana giriyaje nuko barazamuka bagenda babikura ku rukuta yari imanitse ku rukuta ni byose babishikoza mu rukuta
nuko barayitwara no tugize mu gitondo dusanga bayitwaye ngo tujye gutanga ikirego kuri RIB noneho ubwo bore police nibwo aduhamagaye twira ko hari byo ari byo bafashe nuko usanga rage televiziyo yange ikaba irimo mu byahashwe batwaye TV yonyine cyangwa hari nibindi batwaye na computer iri muri salon ako yone wa ntago iraboneka aho televiziyo niyo yabonetse gusa bonye noneho byo wibye byo wagakiye gute nu nibyishimo kandi ngashimira nongere shimire police ubushobozi n'ingufu ikoresha mu guhanya aba bajura yumva rwose ntacyo na n'ibyo ngibyo navuga barebye neza ubona niyo koko niyo gusa asigaye kumenya ko niba taramenetse cyangwa ikora iki kibazo gisigaye buzo ariko kuba ariyo niyo kandi umuntu wakeka guvuga uti wasanga ari n'abandi bayitwaye umuntu nta burabona cyeka kintu cyane nk'abakozi muba mubana ukabukeye ko shoko ari wayigambaniye ariko n'abakozi bari bafashwe bajyana kuri RIB ariko nyuma baza gusanga nta kintu cyerekana ko bari bayitwaye nyuma yuko mubyutse mugasanga rero bacidirishya batwaye televiziyo batwaye laptop nta kintu cyabayemo nk'ubwoba mu rugo abantu bakavuga bati nijoro rikurikiraho barongera batwibe ubwo babwo ntibwabura ko mu gitondo kuko tugera muri salon nasanze hari ikintu cy'icyuma kinini basize muri salon ubu uruvuga ngo iyo uramutse ugiye kujya kubahangana nabo cyangwa urwa nawe abantu akigutera ubwo ngo abantu rero ni abantu bagome cyane nuko ntabwo ni ugukomeza ukuntu gufata izindi ngamba dukoreye ukuntu twakomeza kureba uko twarwanya abajura hari gahunda itubwira ko natwe tugomba gushyira mu bwirinzi kugira ngo byibuze tugabanye urugero rwo kwibwaho icyo ubwira bagenzi bawe byagusigira isomo isomo umuntu yakuramo ni ugukora uburyo umuntu yakwirinda abo bantu ugashyiraho imbwa ugashyiraho abarinzi ugashyiraho ibishoboka byose kugira ngo turebe ko twarwanya abo bantu hari abanyerondo mu makaritsiye twagiye twumva abantu bavuga bati abamo abanyerondo ariko niyo bakwibye ntacyo babaza wenda nkaho ubonye ibyawe hari benshi bagiye bibwa ntibabone ibyabo bakavuga bati ntabwo bakora kinyamwuga wowe aho utuye ubona abanyerondo bakora neza abanyerondo umuntu arababona bagenda ariko urumva nk'ubwo twaribwe kandi bahari gusa nabo cyo umuntu yabasaba ni ugukomeza ni ugushyiramo ingufu bakajya barera bagenda mu mpande z'aho bakorera hose nsanzwe mbabona bari aho ngaho n'ubundi kandi n'amafaranga y'umutekano wayishyura amafaranga turayishyura nk'ibisanzwe nta kibazo gihari ariko ni ukuvuga ngo nyero nawe wagombye gushyiramo ingufu nakoze bafande mwatubwira abantu bari aha ngaha mwabafatiye iki bafatiwe kwiba abaturage ndetse no kugura abandi bafatiwe kubera ko baguze ibijurano cyangwa se ibyibano mujya mubibona abaturage ku mbuga nkoranyambaga cyangwa babivuga cyangwa namwe mukabivuga ko hari ahantu hibwe iyo abaturage batanze amakuru turayakurikirana abantu bamaze hafi nk'ukwezi tubakurikirana byumvikane yuko utafashwe uyu munsi n'ejo azafashwa icyo tuba dukeneye ni amakuru hibwe nde ninde wibwe yibwe iki atuye ahagana hehe bamwibye ryari ayo makuru yose akayatanga icyo polisi ikora ihita ikurikirana abo bajura ikazarinda ibafata ngira ngo buri gihe tujya tubereka abantu hano ibyo byumvikane rero yuko n'uwateganyaga kwibira ijoro aho ari bwibe biramenyekana icyo tubwira abaturage ni uko bitubwira nyuma y'iminsi y'icyumweru iya bibiri cyangwa se bitatu turabafata icyo dukeneye ni amakuru ariko noneho abo bajura nabo cyangwa bafite gahunda yo kwiba bakwiye kubireka kuko ntacyo bibamarira rwose barafatwa bakajyanwa mu nkiko iminsi batekerezaga ko bazagumana n'ibyo bibanye bayimara mu buroko cyangwa se muri gereza ntacyo bibamariye rero bafashwe ryari bafatiwe hehe bafatiwe hano mu mujyi wa Kigali bibyo Gisozi bibyo Nyabugogo ubwo ni muri Nyarugenge bibyo Kicukiro ibyo murabibona hariya bimwe mwabibonye abandi nabo babiguze mwababonye ariko rero n'ahandi hose aho bibye haramenyekana kandi tukabafata numva rero icyo tuba dukeneye hano itangazamakuru ridufasha ni ukubwira abantu nyamuneka bafite izi gahunda kuzireka ariko ni no kubwira abaturage yuko bagomba gutanga amakuru bakayaha polisi mu gihe bibwe icya gatatu ni ukubashishikariza yuko iyo babonye nk'inkuru z'inkizi baza kureba ko ibi twabonye twafatanye bano bantu bakekwaho ubujura ko ari ibyabo
murakoze ubujura buracyagaragara mu makaritsiye atandukanye ari nako harimo abakuri londo ry'umwuga bafitanye na polisi ahubwo nakibaza ndi kugira ngo nawe uze gukinda ukinsubiza polisi ikorana gute n'irondo ry'umwuga kugira ngo bamenye neza ko umutekano kuko abaturage bishurira tuboneza icyambere nk'uko bivuze ubujura buracyagaragara ariko n'abafatwa baracyagaragazwa n'ubu twabagaragaje icya kabiri niba baciye muri humye irondo ry'umwuga nk'uko wari ubivuze tukabimenya niyo mpamvu iyo batafashwe n'iryo rondo natwe dukurikirana twafata inzego rero zirunganirana ubu si icyo tuvuga ni uko buri rwego rukwiye kuba amaso nyine rugakora inshingano zarwo aho rutuje inshingano zarwo cyangwa se runaniwe urundi rukarwunganira ariko amakuru yahujwe nk'uko bikwiye kuba bikorwa mu buryo mukoresha rero mu gutahura ubujura bwa bwabayo hari umwihariko ubu ngubu ufite hari amayeri mashya muvuga mutaba ngaho wenda bakoresha abandi batakoresha amayeri y'abajura bakunze kuyahindura ariko iyo bahinduye natwe duhindura ndiyo kubashaka kugira ngo niyo mpamvu bafatwa ntabwo rero tubwira abanyarwanda cyangwa n'abateganya kwiba ngo tuzakoresha amayeri kubatahura icyo tubasezeranye ni uko tuzabatahura aho bizaba byagaragaye ko bibye n'amakuru akamenyekana ubwo bumenyi n'ubwo buhanga ntibabiherere polisi kuko ntabwo ari byo bashinzwe ubwo bazajya bacura imigambi tuyitahure cyangwa se n'abibye tubamenye tubakurikirane tubafashe afande mu bintu bibye hano birimo kugaragara amateleviziyo n'amatelefoni ariko bya telefoni ntabwo byavuzweho telefoni zaribwe hari telefoni zibwe esheshatu muri enye muri zo zabonye banyirazo nagira ngo tubabwire yuko nabyo ari ikintu gikomeye cyane ubwo na banyirazo n'abandi bajya bibwa telefoni bakwiye kuba babivuga kugira ngo tubimenye mu by'ukuri tubikurikirane izo bagiye biba bashikuza abantu bagiye bazikora muri izo ngo bakuyemo n'amateleviziyo cyangwa aho bazikura hariho hose kuko twarazi bafatanye kandi na banyirazo bagaragaye twakoranye n'inzego zibishinzwe kugira ngo tumenye nyine banyirazo dukorana n'inzego zitandukanye icyo tuvuga ni uko nabo bazi nuko atari izabo uburyo bazibye yayishikuza yayikura mu rugo nk'uko kuri televiziyo ntabwo byemewe murakoze abafashwe bose hamwe ni bangahe se bari ni 9 4 nibo bakekwa kwiba 5 nibo bakekwa kugurisha ibyo bari barakoze itsinda bane ni itsinda birumvikana kandi tumaze n'ukwezi tubashakisha kandi bibye ntanu batandukanye bigaragara yuko nyine bava hamwe bakiba hano murakoze Gasaro TV.